Yes, ndagusuje kandi nguhaye ikaze hano kuri NGS Empire. Nk'uko hashize iminsi mikeya ikigo cy'igihugu gishinzwe ibizamini ndetse n'ubugenzuzi bw'amashuri, aricyo NESA, kibitangaje. Ni itangazo cyashyize ahagaragara gitangaza igihe kizashyirira ahagaragara amanota y'abanyeshuri basoje umwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye muri combination zigiye zitandukanye, yaba TTC, TVET ndetse n'amasomo asanzwe ariyo ya REB. Mu itangazo iki kigo cyashyize ahagaragara cyavuze ko ku itariki ya 15, kuri uyu wa gatanu, isaa 5 z'amanywa, amanota aribwo azashyirwa ahagaragara. Ndetse abanyeshuri bishimiye iyi nkuru bari bamaze igihe kinini bategereje, rezanyije amatsiko menshi, bategerezanyije amatsiko yo kumva résultat bagize. So muri iyi video ngiye kukwereka step by step uburyo uzareba amanota yawe wifashishije telefone yawe, computer, igikoresho cyose waba ukoresha. Icya mbere, uzaza winjire muri Google yawe, cyangwa se abakoresha Chrome uzinjira muri Chrome, cyangwa se Google, cyangwa se indi browser ya internet yose. So numara kugeramo, uzajya aho bandikira, wandikemo ngo aya magambo ngiye kukubwira ni SDMS, SDMS. Abatazi uko byandikwa, dore uko byandikwa. Ngewe byaje hariya hasi, nsanzwe mbisearchinga. Mbibutsa ko kugira ngo urebe amanota yawe ni uko ugomba kuba ufite index number wakoreye ikizamini cya leta ndetse n'irangamuntu. Amanota y'umwaka wa gatandatu hongerwaho indangamuntu mu mashuri yisumbuye. Yes, uzaza uhaclicke, uzahita ugera baguhe link nyinshi, uzahita ujya kuri iyi link ibanza, iyi link ya mbere yanditseho ngo "School Data Management Login". Ahangaha ndimo nkora, sinzi niba muri kuhabona. Yes, niho uzaza winjira aha hambere. Numara kwinjiramo uzategereza gatoya bitewe na connection ya internet ufite, utegereze. Yes, uzinjiramo utegereze, abona connection iri kugenda igenda gakeya, ariko ni ukugenda dutegereza. Yes, bizahita bifunguka rero, uzahita ugera kuri page imeze gutya iri kukwereka ngo SDMS. Uzaba wamaze kwinjiramo. Noneho wenda urugero, ahangaha urabona ko harimo hasi, uzakomeza umanuke. Hano harimo utuntu tubiri, hano harimo primary and O level, hirya hakaba akantu kanditseho advanced level, niko uzaza uclickeho, advanced level. Yes, uzahita umanuka hasi, uzabona aho bandikira "Enter index number". Ahangaha "Enter index number", uzashyiramo nimero yawe y'ikizamini wakoreyeho. Wenda ko tuvuga urugero, wenda nimero z'umunyeshuri 44050801, ushyiremo combination yawe. Yes, wenda 01, wongereho 2024, umwaka wakoreyemo. Iyi niyo nimero y'umunyeshuri iba yuzuye. So hasi rero uramanuka ukandikamo indangamuntu yawe, ID. Yes, iyo umaze kwinjiramo uzajya ahangaha handitse "Get result". Ahangaha hasi uzahita ubona résultat zawe neza cyane rwose. So ndagushimiye rero, niba ari ubwa mbere tubanye, kanda subscribe kugira ngo tujye tubana muri video nyinshi zikungura ubumenyi. Bye bye, nawe utaha.